Mene umuci. Nge narebanye narande mu maso gutse noneho reka ngumene no ndiranda. Kandi kibyimba cyane mu kamenaka. Kandi cyane rwose abayuva barabona. Ngo narayabitse ariko ndumva ngiye kuyavuga. Lande yarambwiye ngo nimureke twe guterwa ngo natwe twitere ikigaragara wagira mu Kiyovu hari kosa yakoreye umupira wacu ntibyumvikana kuna makipe yose ashishikazwa no kuturwanya. Umupira wabaye siyanse wabaye tekinoloji wabaye ibintu by'ubwenge hajemo ibindi bintu hajemo indi dimasiyo kutoreza muri bya bindi rero bya by'uburozi n'ibindi bintu ngo tugakonda ngo amazi ngo ngo muri moroge ngo hariya ngo se hashka ngo bakinyi ngo araza ngo gukaraba gusa cyenda z'ijoro barabyuka ntibasinzira barabyutse basiga ibintu urazana ibintu by'umwanda urabajyana mu marimbi ya heza rwarutabura bakarara bazerera marimbi ubwo polisi zabe mfungira abantu banyama. Hanyuma nabonye komite ya buri fan club hari ya kuwa kane tariki 25 z'ukwa gatanu 2023 hari inama izahuza abayobozi b'ama fan club bose ba Kiyovu Sport kugira ngo barebere hamwe uko bazakina umukino wa nyuma na Rutsiro ngo bakayitsinda ngo kuko bizeye ko gorira n'umundi zabatsinira apeli ngo byo n'urucaba. Hanyuma Axel hari ubutumwa umugabo bita General yahaye abayovu mu rubuga rwa WhatsApp abwira ko rwose bakwire kwihangana yagiraga ita amahoro y'Imana kuri mwese biragoye kubona icyo umuntu atangaza mu gihe nk'iki buri wese aba yibaza icyatubayeho n'imitima ikaba itarabasha kubyakira nkatwe abahagarariye nta kimitima yacu dushinda twakoze cyasabwaga cyose ngo dutegure match kugira ngo dutsinde twaragikoze ariko mwese mwarebye match si ngombwa ko tuyisubiramo ndagira ngo mbakomeze mwihangane ibi byose giye nemera ko biri mu gushaka kw'Imana. Nimureke twe guterwa ngo natwe twitere ikigaragara wagira mu Kiyovu hari kosa yakoreye umupira wacu ntibyumvikana kuna makipe yose ashishikazwa no kuturwanya. No kuturwanya gusa natwe reka dukomeze kurwana ibishoboka turangize sezo kigabo uyu n'umupira mureke tubyakira Imana idufashe iturinde kuzongera kugira akababaro nkako twagize Inyagatare. Amina. Imana ibane namwe. Ubutumwa bwande General Perezida wa Kiyovu Sport Association ati twakoze iki gituma amakipe yose ahagurukira kuturwanya arakiza ariko bakoze iki barakize nk'umuyobozi bakoze iki zo ni imvugo nyine za Kiyovuzi kandi zumvikana nk'umuyobozi wese niko yavuga ahubwo ibyo byakozwe ahubwo ntibizongere ngo muragenda mukuru baragenda bakuru ariko usibye ko no mu buryo ngewe na communication ya Kiyovu ntabwo ngewe nyishimiye gutyo kuko kwanza ntabwo ari general wo communica ni ikipe communica binyuze muri official statement ariko abana yikoze byuzo nyuma y'amasaha 48 bamaze kuko no tumwe yandikiye kuri WhatsApp busanzwe no tumwe yandikiye official bu cabo statement ni yo yogomba gusohoka gitaraganya ihumuriza abafana ba Kiyovu Sport ko nta cyabaye cya danger ku rugamba rugikomeje ko bagifite amahirwe kandi bari gukora cyahari bire ibintu biremamo ikizera abakunzi ba Kiyovu Sport kuko ntago umukunzi wa Kiyovu Sport wese akoresha WhatsApp so na usanga atari ikibazo cya Kiyovu na makipe hafi ya yose yacu rero sport njye mbona igerageza ariko ikintu cyo communication usanga cyarapfuye mara mu club yacu menshi rwose hari umwe mu bantu b'abayovu
yandikiye umutoza nyuma yo gutsindwa na Sunrise arambwira ati bonjour arambwira ati une grosse déception pour nous arambwira ati mais pourquoi amoza nyine impamvu risase kisambo atabaye ngo remplacer urumva nyine mu bwashaka kumaze impamvu atamusimba batamusimbuje ngo ashyiramo ba mugenzi n'abandi bose aravuga ati il avait déjà quitté le match même avant le penalty urumva ambwira ati sangaho nubundi atarare mu mukino eh ati wabonaga atameze nka kuko Elsa Borat misishije twari babwiye ko akinaga ari kuri quartem ibinini bya malaria nyine atameze neza noneho rero coach arandaraza ati demander cela à Mateso ou Juvenal bibaze Mateso cyangwa bibaze Juvenal quand je vous disais que dans un navire il n'y a pas 4000 capitaines mais un seul qui prend les décisions surtout s'il est le plus compétent narabwiye ko mu bwato haba capitaine umwe hataba capitaine ubu bine ngusubiza n'ikindi kintu noneho urusubiza n'urundi ryaratanga ubwato bwo mwabwo yaravuze ngo no mu bwato umwe w'ubwato ufata ibyemezo noneho ngiye kandi agomba kuba ari we competent me n'umuciri ngiye narebanye narande mu maso gutya noneho reka ngumene n'ubundi randa kandi kibyimba kiri mu kumeneka kandi kandi rwose abayuvu barabaye narayabitse ariko ndumva ngiye kuyavuga lande yarambwiye ngo wabonye benshi yacu abantu buryo buri wese ahaguruka afata decision arambwira ngo mu ndege aba pilote na copilote arambwira ikintu narije ngo nabo ntibanarya n'ibiryo bimwe n'abantu bero banatandukanye umuntu uri kapiteni w'indege undi aramumungirije yaravuze ati rero umukinnyi arahagurutse team manager arahagurutse abaganga barahagurutse abatuza barahagurutse muri tribune abantu ngo bahawe ngo ibiraka ngo barimo barandika mu message abayobozi mu kipe barahagurutse barimo barandika message abwira umutoza wa mugani wa ntuza umuntu udafite capacity capacité kwifatira décision ariko umuntu agira izina rikanuma akanaba naryo Mateso ko kuteseke izina rikamuntu Mateso arababaje cyane Mateso karabonye na time mu Bugesera nta kintu ushaka kumva cya Mateso Mateso yakoze reri grave fatale yakoze icyo bita inota mu Nyagatare apana mu Bugesera nako eh Nyagatare biriya babyita karamiti mu Cyongereza nibiza no kugushishano no gushinka icebe rwose yakoze iba ibintu yakoze ntibibaho i Rwanda ntibyumvika wowe ikipe iri ku gikombe wowe ikipe iri ku gikombe kamwe wabuze no tari njya gatari iby'abatoza ba Kiyovu ikintu azumbira iby'abatoza ba Kiyovu n'ubundi rande ni Juvenal bamuzanye Juvenal abaye gihari umwaka utaha w'imikino urumva byaragaragaye ko batamugiriye icyizere mu mitoreze ye banamukora kuri izo nshingano bakazi ha Mateso nuko hari ibyo bari babonye ikindi Mateso nko tubivuga ubwo ategereje kuzajya mu mahugurwa kugira ngo azamwe azabone lisansi imwemerera gutoza nk'umutoza mukuru twari babwiye ko afite se ariko mubona Mateso mbana ngiye nta n'ubushake bwo kuva kuri se afite ubwo rero ikipe ya Kiyovu igomba gushaka indi technical staff nshyashya ikazamo umutoza ufite igitsure umutoza ufite izina ni aho hari ingingo yakoreye ikosa aho hari ingingo nako Juvenal yakoreye ikosa niba ubonye randa adashoboye cyangwa adashobotse atuvikanye n'abakinnyi wari kumwiruka nawe ukazana undi mutoza dore ni bya bindi mujya mubona kafu yoroye ingingo amakipe muri Afurika cyangwa za Afurika ngo bagere abatoza bafite ibyangombwa ukagira ngo hari ngo bari kubikorera inabi yawe cyangwa se kukugora bakubwiye mushaka umutoza ufite ibyangombwa niba ujya ubona zino kipe zo mu Rwanda ngo ikazana umutoza ngo afite ngo ibyangombwa gusa ngo ariko ngo barashyiraho undi ngo utabifite ngo wicyitiriro ngo ari uzajya utoza reka mbabaze ikibazo niba umuntu yaragiye akicara guhera mu kwezi kwa cyenda kugera mu kwa karindwi yiga agahabwa lisansi aya UEFA uwo ni umutungo mu by'ubwenge agahabwa lisansi undi akaba yicara n'inyarugenge akiriro kare adashobora no gukoresha WhatsApp uyu muntu azakoresha seanse za video ku buryo azavuga ngo ndashaka kukwereka kuri video amakosa n'amadeparasoma wakoze azabimenya ko atagira telefone icyo bita tekinofobia ikintu by'abantu bashaje babyeyi bya tekinoloji babihungira kure bibatera ubwoba bababwira bakajugumira bagatekinofobia impamvu ubona isi y'umupira yabakiriye bakiri abana mu myaka 20 n'abana bageze ahantu bagenda bagafata amakamera akasha bagashyira hariya ku bibuga akavuga ati kamera uwo ukurikire kanaka akazajya kwereka muvuma zawe zawe umupira wabaye siyanse wabaye tekinoloji wabaye ibintu by'ubwenge
hajemo ibindi bintu, hajemo indi dimension kutoreza muri bya bindi rero bya cyuburozi n'ibindi birungo dugakona ngo amazi ngo ukore ngo muri moroge ngo hariya ngo se hashka ngo bakinyi ngo araza ngo gukaraba gusacenda z'ijoro barabyuka ndibasinzirwe rabyutse basiga ibintu urasa n'ibintu by'umwanda urabajyana mu marimbi ya heza arwa rutabura bakarara bazerera marimbi ubwo polisi zabe mfungira abantu banyamwe n'ibintu by'ubukonikoni by'amadiamond bya satan ngo turatsinda umwarimu yarimo ubwo kiyo ushaka gukoresha na n'ikintu kikora na bana rakimwe tuzi gukoresha GPS n'uzi gukoresha iki tuzi umuvudu kwa bakinyi n'uzi kuntu n'uzi na diet n'uzi nibi umukinyi aragira imvune n'undi afite n'akanose kuri medicine ya sport uzi na document imugira umuratozi kibe ngo twari igikombe reka bano barabo babagaruka ariko kosa nagaririye yeso mu mayi ikibazo n'inde wa mayi akazi muri zanjye ngo zacyo vuribuka ngeze kuri ya hantu navuze ni Juvenal uri responsable ubujumama ubamagaye kwangura kuri iyi ko kandi ati Juvenal afashe inama arwanga nimiyoborere yayo nyine cyovere warabirambuye ni karande nimiyoborere nari akuziba yabaye ariko mateso nayo nk'umuntu wo muri trendi ibyo bicere rwose ntaje kwiga urumva ashaka amari sanse mateso de foye nuko yagiye acunganisha byibure yabakanizius hari ukuntu ikipe icyababangamo hari ukuntu ikipe ishaka kugufata ikavuga ati uyu ni umuntu twabanye uyu ni umuntu wacu reka ntazicwa n'inzara tumushakira akantu k'agaposte hari ariko iyo yageze uraceceka niwe wagiye ateranya abakinnyi na rade asosiyaliza ngo yita pato ngo arabasuzugura karererere ngo none ngo ibikintu bike bamwipakuruye bahita abakinnyi nabo abakinnyi uzi ukuntu bameze abakinnyi n'abantu muri garidiyeni cyangwa muri primeri cyangwa muri torokome uzi abantu muri torokome uramutse wabwiye ngo hari umwarimu uzajya ubareka mukisohokera saa tatu karasi itangira saa mbiri mukigira ahantu mukirira amandazi mukizerere mukazataha akabuzuriza ibinota bavuga ati indidi uyu ni we abakinnyi n'abana babonye umuntu udafite rigeri babona umuntu utabayobora nyine utabashyiraho igitsure bifatira decision uko bashaka nk'umuntu uba gukinisha kuti inyinshuro nyinshi abikorera kugira ngo ashimishe ababidi n'abapiki nyine wabo ntujya kubireba rero iyi sitafu ni awuti nta kindi kintu mpamvu eshatu ngiye kukubwira yego mugeze bienveni ejo bundi kwa kane yes niyo bakore kuri tapi hoje imyitozo irangiye kwa mbunda abafana bashagaye bari kuza kwegera abakinnyi n'iki byose bababwiye ati bakuraje basore yarababwiye ngo guys ngiye kubaha gift nzabatsindira igitego Nyagatare kano mukinnyi ni rutayizamu cyane nzabatsindira igitego Nyagatare ati ngewe sinubonereze itazagenda ariko nzabatsindira icyo cyo nzabatsindira igitego Nyagatare mugenzi bienveni nyirabivuze ngiye naramwiyumvi cyane gikomeye ahubwo mubwire ba serumogo batebya kwa kuni nyine ati ngabo ba serumogo mubabwire bazaza defend ubwo ubu ni umwe deja kuvugira ikintu aho ngaho mu bafana ukaba promisinga gutyo umugenzi bienveni tuvuga ari gusoza amasezerano reka tubyibutse abantu yego akeneye kongera muri imikino ibiri kugira icyo donc kwibutsa abantu ko mugenzi bienveni ahari gutanga impamvu gutanga impamvu yo kongera kumuganiriza ntimukwiriye kumushidikanyaho yego akeneye gukonfirima ko ari rutahizamu mwiza mu banyarwanda nyine uri mu banyarwanda umwe muri ba rutahizamu kandi uyu mwaka yarabipruvinze bienveni mugenzi afite ibitego icyenda kugeza ubu kandi ubwo abantu bibuke ko amaze like ndumva amaze nk'ukwezi adakina yego uri mugenzi bienveni azaba akina na yafes mobiru ufite 13 yego rutahizamu sunrise azana abakina na Samson Babua washidikanyijweho ubwo yajyaga muri Kiyovu Sport ariko mu kinyarwanda cyiza yavuze ko covid yamukozeho Samson Babua afite ibitego 7 yego ubwo na Pius ariko ari hafi aho ngira ko nawe ajya batsindira udutego sometime andi Pius ntaheruka gutsinda cyane asiga atanga assist yego so ubwo rero duhereye aho ngaho warumbajije uti se uwo mwuka wakwiriye hose igisubizo nakubwira ko ari yego ngendeye kuri icyo cya mbere icya kabiri abafana niba
iri ya ereri cyangwa se ikosa ryaba yo kuri Bertrand kuri reaction yakoze yego abenshi bamunenze kuri statue yego akavuga ngo nari muzima n'iki byose haraba munenze urabyibuka benshi ariko nyuma bahita babyibagirwa bahita babisiga inyuma bahita bavuga bati no let's be focused kumikino ibiri kubiri imbere iyo ni impamvu ya kabiri kwereka ko uwo mwera wakwiriye hose gatatu abayobozi bavuga bati no umukinnyi turamukipinga nabivuze agumanga ibyo birakwereka ko boton umwera cyangwa se iyo uko gusangira ibihe barimo babihuriyeho so tugiye rero kuri green pitch kuri njyewe ubushobozi Kiyovu Sports yabufite ubushobozi Kiyovu Sports yabufite kubera impamvu zarenga imwe twese twemeranya hano icya mbere intego ya Kiyovu Sports uyu mwaka itandukanye n'iya Sunrise umwe ashaka gutwara igikombe cya shampiyona undi ashaka kumaintaininga muri league sinzi niba turi kumwe n'intego ebyiri zitandukanye n'imbaraga muri bukoreshe sade hari umuntu umaye amakuru sinzi nabo buraza kudukonfirima cyangwa batubwire ibitandukanye ngo amafaranga ya prime Kiyovu Sports ngo yayapakiye igikapu yajyanye ngo ntabwo ari prime yayinde utegereza kuri momo utegereza ngo bazayabaha ngo kuwa mbere ngo ufite igikapu cy'amafaranga arakimanukanye nitsinda nguhe arazamuka baguze n'ibibasa urumva ni ikintu kiri special kiraba kibaye kuko ubundi batsindaga bagahita bayaha ahubwo bayahererwaga ku myitozo yakurikiraga urumva ngo barayajyanye bitewe n'izo mbaraga zidasanzwe nyine bakeneye niyo motivasiyo bakeneye ku motivamo abakinnyi urumva n'indi information nziza ku ruhande rw'abakinnyi nuko ejo bundi engineer Desine watubwiraga ngo kimwe muri sekere zabafashije kubona amanota muri imikino iheruka Etoile du Reste n'Amagaju kuko basigaye bajyana prime ku kibuga engineer Desire sinzi niba ubyibuka perezida wa Gicumbi iyo ni imwe muri ni imwe mu gasekere gashobora gutuma abakinnyi babo motive so kuri icyo ngicyo turi kuri green pitch intego ziratandukanye z'amakipe yombi kwizihira n'ubushobozi buratandukanye ariko Sunrise yagutsinda nkuko yagutsinze i Kigali yes Kiyovu Sports yagutsinda nkuko yigeze kugutsinda umwaka wabanjije uwo wamanutsemo sinzi niba abantu babyibuka nari ndi kumwe na Kiyovu icyo gihe nagiye kuyireba no i Nyagatare mbere yo uriya mwaka Sunrise yamanukiyemo yego Kiyovu Sports yari yahatsindiye Sunrise ibitego bibiri ku busa ndabyibuka yego nuwo Babu arimo kuko ndibuka ko nibwo mwaganije Babu abayovu nibwo mwaganije Babu yego ntiwari umwaka yes nicyo gihe yes yari yahatse icyo bisobanuye ni iki rero ni uko ikipe izo kipe zombi ziratsindana kandi igatsinda imwe igatsinda indi ya ishobora kuyitsinda yayisuye cyangwa ikayitsinda yayakiriye so kuri green pitch Kiyovu Sports ifite abakinnyi beza twese turabyemeranya uhereye mwiza mu Ruvuyanga umugabo witwa Kimenyi Yves amaze gukonfirima ko ari gukomanga kugaruka mu kipe y'igihugu ugiye mu bwugarizi Kiyovu Sports ifite ba myugariro beza bamaze kugirana kwa automatisme ugiye hagati mu kibuga hari umugabo witwa Pico ubakorera difference kenshi iyo byagoranye ushobora guhindura match ugiye mu busatirizi nabisobanuye bafite mugenzi Bienvenu ba ekipe ye bafite Iradukunda Bertrand bakipinze Maregre ibyo byose byabaye bafite Sekisambu na utari mubi navuga ngo groupe ya Kiyovu Sports ushobozi irabufite ifite key players bayo bashobora guhindura match n'ikibuga ntabwo ari kibi baza bagiye ngo ni Musanze cyangwa ni Rusizi yego ifite Bigirimana Bede ushobora guhindura match ifite Pichu ushobora guhindura match ifite mugenzi Bienvenu abatoza muzaganira muzamfashe mubabaze kuri mugenzi Bienvenu barakubwira ngo ni umuhigi w'igitego ibe no muri Zabugesera ngo ni umuhigi w'igitego ni umusore nyine uhiga igitego ukabibona bikanga ariko akagihiga ariko ubona ko akora n'imbaraga niba rero izo elema zawe zifite kwizigira ukaba ufite motivasiyo twagaragaje niba igikapu kuko cyapakiye amafaranga yagiye ukaba ufite utwo tuntu tw'abafana bisi zigera ngo muri 15 nizo zishobora kuza guherekeza bisi ijyamo abantu 30 muri kumva abantu barabagiye ntabwo ari abantu bakeya ubwo turi kuvuga bisi hari imodoka prive zizajyayo navuga ngo ngende kuri izo mpamvu zose Kiyovu Sports ifite impamvu nyinshi zo kuba yabona aya manota atatu Nyagatare haravuga iki bwana Ruvuyanga
Nyagatare rero nta byinshi bivugwa yo kuko Sunrise uyu mukino yabaye nkawo iwugira ibanga kubijyanye no gusohora makuru kuri uyu mukino. Ariko Sunrise bakubwira yuko bafite impamvu zitarenga eshatu zo gutsinda Kiyovu Sports. Ariko hari impamvu ya mbere ntashaka kumva muri Sunrise. Niyo mwango tururwa no bugira ngo tutamanuke ni mushire ku ruhande. Kubera iki zari nangiye no guhera? Ese impamvu uruyanga byihore. Niyo mutwe. Mu mibare twakoze zo. Kandi tutibeshyeho. Tubara amakipe amanuka duhere kuri Bugesera. Sunrise iyi ngiyi ifite amanota 33 yanganye na Marine. None se kamaze nkubaza. Sunrise itsinzwe imikino yabo yose sigaye. Ikipe bita Rutsiro igatsinda match zabo zose zisigaye saa tandatu. Shyira kuri 21 bafite bumva uyu muntu bafite. Babaciye kuri Sunrise. Babyumvise. Nose ko bandi batsinze imikino yabo Sunrise igatsinda. Sunrise yatsinze cyo bibiri ku busa sat. Sho. Urabyibuka inyamera. Sho. Hari ku munsi wa kabiri cyangwa gatatu wa champion. Inyarugenge rwose. Inyarugenge hari. Bati rero Kiyovu Sports turayizi. Aha ngaho Gorogota atuta wezi ntabwo ihavu. Ayo mpamvu. Bafashe urugero rwa Sunrise yakoze imyitozo mu cyo cyane. Ikintu ngo yitayeho gikomeye ni preparation mentale abakinnyi mu mutwe gusa. Ubwo nayo bayita ni imyitozo iri mentale yo. Ariko ngo ibyo gukora kuri kandanda ngo babigize bito cyane. Bafashe imodoka bazenguruka akarere ka Nyagatare basuhuza abaturage. Bazahatubere. Sandra ibyo bintu byarabaye. Yerekeza hano bitaza mu mirenge itandukanyeza amatimba hariya na za rw'imiyaga. Ijya gutaha ibiraro byo mu kirere. Ijya mu mafamu barakama barinikiza. Baravuruganya. Banywa amata baravuruganya. Urumva zari nuno bararya bafata inkoni z'imigushagusha n'imitobo n'iki bararagira gake gakeya umuco rwose barawimakaza. Urumva bayereka abanyamahanga bakiri muri Sunrise umuco mwe mu mico yo mutara Sunrise ikora amatoza mukuru ifite. Urumva se ningaragarutse byihorere kanavara kuri calibre se ningara hari kanavara ko ubyibuntu vuzana nibyo. Ese ni ngarara arahari ni uzaba uri ku tacha. Abantu bako yandika ngo yiryamiwe mu byo. Byihorere byihorere. Bavuze bati niba ari imbago turazi guha niba ari gitano uvuge ku bitaro tubyimurire igorogota ako sendi ngagomba kuba hari. Ngomba gutoza n'umutoza ngomba n'umutoza mukuru. Ya ndagiye kuvuga nabi byari bibi. Se ni ngarahari. Ubwo rero mu byukuri ikindi kintu cyavuzwe Nyagatare. Murabona ngo Kiyovu Sports ngo 500 to 200 bo babikoze nkuko Samia Suru perezida wa Tanzania yabikoraga kuri Simba na yana. Umukinnyi uzatsinda igitego ni inota y'ijana umukinnyi wenyine shyira ku ruhande ngo ikipe shyira kandanda hariya muri fire konte bazibyimbye konte nuko zimeze nuko gahunda zifashe so bagiye badataya prime ariko iteranye usanga ari 300 bigira iyi maje tya kuyireba bayidetaya kazi ka dimanche nako ni kibazo abantu banyagatare rero bagize ubutumwa bagenera Ferwafa
bati icyo tubasaba nk'umubyeyi urebera umupira w'amaguru no kuzazana abasifuzi mpuzamahanga no komiseri utayigizwe mu gihe cyavu wirambye ufite experience ngo nta kindi dukeneye Ferwafa kandi barahari abasifuzi mpuzamahanga na komiseri ubirambyemo atari uwo bigizwe ejo n'umuntu uko asezeye gusifura ako kantu nari kukavugaho kuko ngiyo Sunrise Football Club kuri designer